Bawo bandu bakola mchibito kushage runingu hai mukiri bayu. Yego, reka nizere ko mumeze neza, bakunzi ba Kivu Iwacu Info, bakunzi ba Mwanadake. Ubwoba ni bwinshi cyane Uvira. Eske Uvira, attention, ça va? Amagambo ya Lawrence Kanyuka murayumva, bazarendo murayumva. Kabaze mbahe audio mwumve uburyo aba bazarendo imitima bayitwaye mu ishashi. Uvira anatembeaka saa 4, saa 4. Donc bakisema teno basitumane batu bafunge ile kirungu. Donc busiku kwa busiku, kesho usiku tutasikia Uvira yote inatombe juu pale beko na opportunité ya kuangukia Kasenga, Mulongwe, kubalabala ya Mwami na kuporwa Kalundu. Beko na opportunité bakujigabula, banashukia bote kyalimo ya pa na Uvira inaanguka. Donc kama tu abapande, donc kesho usubuhi tusaulike mambo ya Uvira, tusaulike mambo ya Uvira. Bale benye baliisha kwa nani kule Maruningu batapata kubilima nabo bakimbie. Yego, ndagira ngo urabyumva neza kuri audio uburyo aba bazarendo, uburyo izi takataka za FARDC umutima bawutwaye muki, bawutwaye mu ishashi. Intare za Sarambwe zamaze kubakanda hababaza. Mu by'ukuri icyo bita ngo ni umuriro wo kotera kure. Iyi Uvira igiye kuba tombe. Nabibonye, nabonye post ya Kanyuka, ndeba amagambo yakoresheje, byahise bigaragara ko Kanyuka kuvuga ibintu nk'ibi ngibi ni ukuvuga ngo yari azi icyo yokeje. Ntabwo Kanyuka yari kuvuga aya magambo gusa. Abazarendo batitiye FARDC, ubwoba bwabishe, baremeza ko M23 igiye kwinjira mu mujyi Uvira iturutse muri axe zingahe? Axe ebyiri. Hariyo axe ya Kirungwa, aravuga ngo ngewe mpagenda amasaha 4, yewe ngo bato bateye na mortier 60 ni ugufata Uvira. Bagiye kunyura Murongwe, bagiye kwinjira Kasenga, bagiye kumanuka Kabindura, bagiye guhita neza binjira kuri Port Karundu. Ayo ni amagambo ya coalition, ni amagambo ya FARDC, ni amagambo y'abazarendo bari kwemeza ko intare za Sarambwe zigiye kongera gufata umujyi wa Uvira. Ubwoba ni bwose mu by'ukuri, bahungabanye, barimo baradagadwa. Ni kwa kundi bavuga ngo barimo barituma bayicaramo. Uko niko intare zikora, zirabanza zikakureka ukidagadura, ukamenya ko wamaze gufata ikiwanja, ariko iyo zije ziza mu by'ukuri zikubita mu cyo bita mu cyico, bakaza abahungu bahetse isanduku ry'isezerano, bakubita aho bita ahababaza. Ubu mugomba kunyenjoyinga kuko intare za Sarambwe zamaze kugera kuri front line. Amadubu iyo yamaze kugabana n'intare, abasirikare ba b'impinduramatwara, abasirikare ba Armée Révolutionnaire Congolaise, ubwo ni MRDP, Twirwaneho, M23, intare n'amadubukazi, bro, muba mugomba nyine kubumva. Coalition ifite ubwoba bwinshi cyane.